Beijoresa.com. Urukundo Yesu yadukunze imbabazi n'ubuntu bye iyo mbyibutse ngewe binera kumukumbura iyo mbyibutse ngewe binera kumukumbura urukundo Yesu yadukunze imbabazi n'ubuntu bye iyo mbyibutse ngewe binera kumukumbura iyo mbyibutse ngewe intera kumukumbura mfite amatsiko yo kureba inkovu mu biganza bye mfite amatsiko yo kuzabana nawe iteka mfite amatsiko yo kureba inkovu mu biganza bye mfite amatsiko yarize amarira menshi ku bwanjye yahetse umusaraba hari njye wagira yarabambura bamburwa yarize amarira menshi ku bwawe yahetse umusaraba hari wo wagirira mfite amatsiko yo kureba inkovu mu biganza bye mfite amatsiko uzabana nawe iteka mfite amatsiko yo kureba inkovu mu biganza bye mfite amatsiko yo kuzabana nawe iteka ejoheza.com. Sinzazi wawe mwami Yesu ngeze mu bwami bw'ishuru maze kwemerwa nzasabana nawe kandi navugane nawe intagahinda nta maganya nta mubabaro izaba ari umunezero gusa abasore n'abakobwa n'umunezero abagabo n'abagore nabo n'umunezero bakecuru n'abasaza n'umunezero abana bato namwe n'umunezero amatsiko yo kureba inkovu mu biganza bye mfite amatsiko yo kuzabana nawe iteka mfite amatsiko yo kureba inkovu mu biganza bye mfite amatsiko ukuzabana nawe iteka imara kwemerwa imara kwemerwa ukureba inkovu mu biganza bye mfite amatsiko uzaba ari umunezero gusa wiseka.